Ngiye maze no kurambirwa, bro. Gute umuntu agera hano mu gitondo, urumva bamusezeranyije amahene ntibayarye, cyangwa ubundi tunitahira? Ah, Mucoma twaramuteguje. Twarasezerana, twarasezeranyije umuco. Eh, Mucoma uzi bakizana, reba inzara, ikigage, urwagwa. Aya no nturwagwa, nturwagwa si ubundi. Imbere ya byose, ibiziriko bagutumye biri ko badutumye ibiziriko ko dore nk'ikinyana nari nyizanye. Ahubwo kure tutanibuka, wibuka ko ihene tubwira Mucoma twabanje turanayanywera tutanigeze tuna Ayo macupa yo twarayanyweye, imana mbese aya mbere mbese nyine badutashye neza mucoma tutazijyanye, kandi amacupa twarayanyweye ya mbere. Nyine uwo uri kumbwira ngo warambiwe, ngo uratamubikiza. Ariko abayobozi nabo badutengushye. Batubwiye ngo tuzaze twahinduye imyenda, urumva? Dore naje nayihinduye, urumva? Cyanjye dore. Njye mba naje nabyiteguye, sibyo? Ahubwo hari ikindi nari nakamba, nari nanze gushyiramo, sibyo? Ariko njye mba ndi kwibaza ni gute, urumva, batubwira ngo saa 2 muzabe mwahageze, none tukaba tugeze saa Iyo baduha ihene. Tudo musisi sinimo nabakubwira tugeze saa 6 saa 6:30. Bazaduha ihene imwe cyangwa buri muntu ni ihene ihe? Si ni nk'umunani, si ni nk'umunani. Ko numva dukize. Nese ubwo urumva leta yatanga ikintu umwana uka Turakize da. Turakize. Ubundi iyo leta itanze ikintu ntabwo batanga akantu kamwe. Kandi kumva byatinze. Tuzi ko batubwiye neza amafumbire se? Ntabwo ihene imwe yatanga ifumbire, man. Umuyobozi yaje. Oya, nibaza se, nibaza baratumenye. Ntabwo ihene imwe yatanga ifumbire ngo yeze imyaka. Ahubwo urumva biba bisaba ngo baduhe nk'ihene nk'umunani, umunani, ubwo ni ihene Inyagazi, isekurume. Inyagazi n'isekurume n'ikirumira habiri n'igifite byombi byose, urumva? Ako ngende kwikanga umuyobozi. Oya, wibwikangara cya se, bazane batubwira. Ndabona batinze ariko. Bazane batubwira, ariko urabona ko mba nabyambariye. Zirikana ko duhurira mu kabari gusa, nabyo jya ubimenya. Ahubwo umva se, Twahura. Naratekereje neza nsanga, urumva, urabona iyo nyumva ariko wa mushiki wawe ameze ate? Icyo nicyo dupfa. Ndakwiyamye kuri mushiki wanjye. Nimba turi Mwiyamye inshuro zingahe? Nimba turi inshuti, urumva, kuba unyiyamye wenda inshuro Mama, nanjye njye ubwanjye nakinibuka, urumva ukuntu ugafata sinuza muramu wawe gutya. Ubwo uzi mushiki wawe ukuntu mukunda, nubwo nawe nyine yarigiye njya kumutereta nkamubona arimo arisimbasimbaguritse. We, icyo kintu nicyo dupfa. Oya, reka nkubwire. Leta zanabikubwira yawe, ndakwanze, ibyo bintu turabipfa. Dusangira icupa, sibyo? Tugasangira agafeyi kwa mucuma, amadeni yose tuba tuyafitanye. Oya, ubwo wiyibagije ko n'umugore twamusangiye? Ubwo nabyo Cya ubyibagiwe? kigore genda nagikumva, ubundi wandabuye. Nyine njye ndahita nkwanuza irambuye yose, ahubwo ni bya mushiki wawe. Nakubwiye ati ibyo bintu, iki kiganiro kinyureho tujye ubwo wa mugore. Nimba wanze kumva ibya mushiki wawe n'uriya mugore, ngaho ibyo tunabyihorere. Turabyihorere. No kwa mucoma tunahihorere, man, mba utangiye kuzana ibyo ngibyo. Umuyobozi. Kuzana ubusazi nk'ubwo ngubwo. Anyuze ngo umuyobozi yaje. Mushiki wawe ngomba kumutereta, ahubwo bya tujye tuvuga ikiganiro gake na Munyakaza, uvuga rwa rugabo rwa turi kumwe cyagiye hafi inyuma muri sale badusezerana. Bari buzane na wa mwana. Turana raboti. Dore bimeze neza se? Nyungu y'abahinzi banjye. None abayobozi nzamukanye. Icara hano. Oya, reka mbanze ndebe ko bazizanye, reka mbanze ndebe ko bazizanye. Icara hano, icara hano, inyise bazanye. Mbonye abayobozi baza. Haza se wabaje. Mbonye abayobozi baza. Kiba kibeshye iki ngiki. Ntabwo yababeshye. Mbonye baza, turazamuka. Kamvira mu ntebe, mvira mu ntebe natarara. Izi ntebe ni iz'abayobozi, reka tube tuziryaho. Mvira mu ntebe natarara wamubyaga ako uranyibagiwe. Undi se azanye ikiziriko, azanye cyo kuzana ikiziriko. Irukanka iyo batari bazima, irukanka no kuzana ikiziriko. Amesire we. Intebe yawe wayibonye we, Munyakazi, ugomba kwicara hano, urumva? Utayicaye ntabwo bigomba kuva mu urumva we. Si We! sit down. Ntabwo, ntacyo. Ubundi se nubundi ko turi buzahagurukamo shahu? Ineza. Nubundi turazihagurukamo. None se ngo bimeze bite? None se Umwana wanjye. None se muyobozi wawe? Wakugira inama, ziriya hene ufite gahunda yo kuzorora? Njyewe namaze no kubaka ibiraro byazo. Zikagenda? Ibiraro nabyubatse, ubu nicyo niriwemo uyu munsi. Ubu warazoroye neza neza? Warazoroye. Uhita ubisinyaho. Yewe, Umva se, reka mbabwire. Ese ubona zitanga umusaruro, man? Ziriya hene jyewe hari umuturanyi duturanye wazifashe, urumva, ihene ibyara bane. Ese batanga zingana? Se baraturengereza enye, kuko ubushize abandi bazifata. Bazifata. Barazifashe. Abandi, abandi. Ihene barayigura. Abandi bazifata. Ko jya uvuga ureba hariya, jya uvuga Wowe. ureba bazifata, sibyo? Mureke mbabwire mwa bagabo, ariko mufitiye gahunda. Abandi barazifashe, urumva, ubwo base bazifata, bahita bagenda mu mucoma, bahita bakubita urwagwa, ijerekani yose, urumva, bahita bazinywa. Injerekani? Y'urwagwa. Y'iki? Y'urwagwa, ijerekani ura burusheti, urumva, banywa ukwezi kose. Muri abasazi ariko. Ntabwo turamusize. Ziriya hene batubwiye ko tugomba kuzifata tukazorora, tukororoza na bagenzi bacu. Shaka ujye ureka ibyo bintu nk'umuntu mukuru uzi ubwenge. Uzi ko ziriya hene ziziturwa? Ziriya hene ziriturwa. Ziriturwa. Ibyo ntabwo uwase yarazituye, ubu yarazituye. Okay, mureke nitegerereze ihene. Jyewe nasize nubatse ibiraro n'ikimenyimenyi, ahubwo nta nimero zawe. Ndashaka n'umushumba wawe kuko mfite ihene nyinshi kandi na ziriya. Ibyo ngibyo. Bose ubundi ugira ngo ihene bose bazaziguha, uzazitaha. Urazana umushumba nawe tubona uri umushumba. Naraziragira. Ewe. Wowe ihene uzazitahana, uzorore, uzishyire mu zindi hene zibyare inyakazi. Ziriya hene icyasi. Bigahita bihura, bigahita bibatana ngo Ubundi. Bigahita bikorana. Batubwiye ngo saa 5 bazaba bahageze, nkambona zirenze iminota 35. Batubwiye saa 2. Saa 2, oya, saa 5. Ariko ubu nabo bari, cyangwa tubahamagara. Ariko wenda iyo bakubwiye saa 2 ni saa 6, ni saa 8, ni saa 7. Byagiye muri salle, baratubwiye bazaza. Nabo bica igihe, mana. Muri salle si batubwiye ko bazaza? Ubu ngubu bazi ko bari kutwicira gahunda, ubu bazi ko Mucoma dushobora gusanga yivumbuye, urumva? Mucoma? Oya. None? Ntabwo. Ese twe tuba turi kuvuga Mucoma, tuba dufitanye gahunda nyinshi cyane, sibyo? Mucoma dufitanye gahunda, urumva? Oya, Mucoma. Oya, Mucoma dufitanye gahunda nyinshi na Mucoma, sibyo? Reba hariya Mucoma, wowe ntabwo umuzi, ceceka. Barimo baratwicira igihe, urumva. Barajyanwa Mucoma, abakiriya baze kuza babura ihene barya, urumva? None ziriya hene muraza kuzishyira? Oya tata, nitwe twe dufite ibiraro byo kuzororeramo, urumva? Kwa Mucoma? Oya. Ibiraro. Abayobozi barimo baratuvangira. Yewe, Ziriya hene nuko nta nimero za Ntabwo tuvuze ibyo kuzishyira Mucoma, turi kukubwira ngo, urumva, tekereza, urumva, ubu Mucoma twamuhaye gahunda, sibyo? Mucoma. Abakiriya yabasezeranyije bose ku wa kane, sibo bari batubwiye, natwe Mucoma niho twari twahanye gahunda, urumva? Harya ariko. Tukimara kuzifata, urumva, n'ibiziriko twabizanye, icyuma cya mbere pa, bahita bagikanda, urumva? None uranyibukije, nibyo. Ariko ntabwo izi ngizi arizo turi bushyire Mucoma. Umva mabwire mu bagabo, umuyobozi wa koperative ejo bundi yatubwiye ngo Ibyo byise mvuze ibiki? Twe turabizi. Uziko ziriya ntibazadusura, bakaza bakanareba niba tuzifashe neza, uzerekana iki? Ihene? Sinazerekana. Cyangwa Sinzaba uzayijyana kwa Mucoma? Nzaba nyizoroye. Erega buriya, urumva, hari ukuntu ushobora gufata n'ihene, urumva, n'uruhu ukarufata, urumva, ugahita ugahita urutarapa nk'aha ngaha hose, ugahita urwerekana, urumva, ugahita urugira nyine nk'ihene. Bakaza kugusura bagasanga Ihene yigeze kuhaba. Ntabwo wibuka ko twanababajije iyo ihene ipfuye? Siko se zipfa? Erega ihene irapfa, gusa tuyijyanye igahita. Ihene yapfa tukareka no mu Mureke. Tuyijyanye igahita ipfa. Mureke mbabwire. Ewe. Kuza kunyanyagiza umuceri, ziriya hene mwebwe ntimuzibone, ushobora kuza kunyanyagiza Asha, udo nubivuga bigaha mu kwa bivuga. Mucoma. Ubivuga. Murazijyana kwa Mucoma. Ndetse ubikubwiye. Nabafashe record. Umuntu yarasaze. Twebwe ntabwo ibyo kwa Mucoma twabivuze, twavuze ko ihene tugomba tukagenda tukazorora. Ubu iyo turebye mu mitwe yacu ubona turinjije. Zadanja, ahubwo niba bagiye kubahereza impano. Ngo badufashe impano se nduziri, ahubwo wasinze, man, ubu umwuka we twumva. Man, njye ntabwo. Ngira gutya ngo ha, twumva. Njye nywa amata. Wasinze. Ariko ubundi niza kuri phone yawe. Yanyweye urwawe. Yewe, reka mubanze mubwire. Yego, uretse se mbwira, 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 hamagara, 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 hamagara. Reka mpamagare wa muntu uretse unayimuze. Mubaze akantu gato. Ariko jya ugerageza uvuga utandeba, kuko uri kuntera isoni, ujya ureba no hasi. Reka twumvikane. Nyine uri kuntera isoni. Uretse Ujya ureba tubanze twumvikane. Mbwira ureba hasi nyine, mbwira, yego, mbwira utandeba, man. Ahubwo tuzigurisha. Ihene, urumva, yewe na suzi ko nahinze harya mu gishanga intoryi, igomba kugitera amahurungu, nanjye nkagenda nkahita nyahurunguza mu mirimo, urumva? Mbese ibintu byo kwa Mucoma numvise mu kanya muri Ku byo kwa Mucoma ninde wabivuga? Man, warasaze. Bayobozi be. Wazishoboye kabukira kabukira kabukira, ubu batubuze baba ntabwo tureba, ariko nibyo abantu iyo babahaye gahunda uba babahaye gahunda, biba ari ikibazo muri sosiyete ni ahangaha. Reka b'abayobozi sha Baje. Bayobozi. Ndabona ari hano. Ariko mbona ziri kwirwanya abayobozi. Barihe ngo badufashe ubundi? Reka tuze. We muze hano, akira muzifate muzizikaho. Mwaje, mwaje. Oya. Yawe se nta yawe ihari. Muzika ibyicaro byo babitegura hano. Rero ariko hari umwe mu banyamuryango. Si wamwumviye se? Yagize ikibazo, we ntabwo yabonetse, niyo mpamvu itungo rye ritabonetse. Waramwumviye, niyo mpamvu nabwiye bamwe bazizanaga bazishyiraga hirya no hino. Yego. Ndabyo ati mu gihe imwe ntimuyishyire tuba twazizanye se. Twazizanye Yego. Gusa nabo bakoze kwihangana. Tukajya gufata ihene. Batinze. Muba muri mu bugoryi n'ubusazi. Bayobozi, natwe tuba duhari. Mutambuke mwicare hano, mutambuke, abandi mushobora no kujya hafi byose. Ushobora no kwicara. Naha mwahicara. Muze muze mubanze muzirike izo hene. Bayobozi beza. Mukomere cyane. Mukomere mukomere naboti neza mwize ziransuza inshuro zanjye. Ya, mwicare rero, mwicare. Mwicare dukomeze, nta mwanya dufite izindi gahunda. Ega abayobozi b'amakoperative tugira We amagahunda. turazirika izo hene neza nako kwira. Birabasananiye ariko ko zidahebe bara cyangwa badutuburiye baduha amafaranga. Ya, muze mwicare hano tuvugane noneho. Ako ziravuga, ndabona ziri no Tujyane ibintu ku murongo. Okay. Yego. Bana ka muyobozi. Njye naje nzanye n'akazi. Ariko ko muba mushyuhaguzwa biba bimeze bite? Ni sawa. Mwitondere rero mba numve, wowe bita na boti n'uwuhe? Ni njye na boti na boti. Undi uyu witwa Turaninde? Ubu ni njyewe do barazanye n'akaziriko. Ah, wowe ndabona Ibintu mbabona nabishyize cyajya ni ni ukuvuga ngo iki ngiki kirasimbura. Nta kibazo, oya niyo yabijyana nta kibazo. Wowe bita Munyakazi n'uwuhe? Ndahari kabisa. Ahubwo se abayobozi nababaza ko muzanye ihene eshatu kandi twari tuzi ko mutanga ihene icyenda? Ese Oya, mugenzi wanyu ntabwo muzi ikibazo ya? Oya, ibyo bari kubaza njye nabyumvise. Koperative itanga ihene imwe. Ntabwo ijya itanga ihene irenze imwe. Tanga ihene imwe. Ntabwo ijya. Uko bimeze. Koperative itanga ihene imwe, ntabwo ijya itanga ihene nyinshi, mwabyumvise? Erega ni ukuvuga ngo iyo baguhaye itungo Ako nibyo. rirororoka. Coma none haratwica kandi. Inde? Wowe iki? Uvuze? Oya, turavuze ati ikiraro twacyubatse neza. Ibiraro Ko numvishemo muco. Mucoma. Mureke tuganire. Mureke Mureke tuvugane rero. Mutuze, hari ikintu ushaka kubabwira, nongera nabibaganijeho turi mu nama ya sare iyo nari nabatumijeho. Ikintu bita izi hene tugiye kubaha, aya matungo tugiye kubaha magufi, ntabwo ari amatungo yo kugurisha, ntabwo ari amatungo yo kubaga, ni amatungo yo korora, kandi ayo matungo Neza. mukazayafata Neza neza. neza, tuzanayasura aho mwagiye, umuntu tutazayisangana. Ariko ihene iranapfa. Oya, nipfa abayobozi Ugomba barahari. kubigaragaza. Mudugudu wanyu arahari, muzabibwira Gupfaho mudugudu. bibaho. Muri mutuze. Ese ko mutangiye kuzica zitarapfa? Nabaza. Mwatuje nkabanza nkababwira. Ihene niba igize ikibazo arabaza, ndabaha umwanya wo kubaza, mwitonde, ndabaha umwanya wo kubaza n'umuyobozi wanyu arabaganiriza. Umudugudu wanyu agomba kumenya ngo iryo tungo rihagaze rite. Mwabana umuntu tuzumva ngo yayigurishije, kandi buri muntu agomba kuba ijisho rya mugenzi we. Ya mugenzi we. Yayigurisha wowe. Icyo nicyo nari ngiye kubaza. Nimero nazibaha: 8260 Turazizi. 18. Turazibuka, turazibuka. Muri kumva? Turazibuka. Mugomba guhamagara mukamenyesha iki yuko iyo hene yagize gute, yuko yagize ikibazo. Ndumva bamwe bafite ibibazo, ndumva noneho mwabaza. Nanjye icyo nari ngiye kubaza dore ngiki. N'ubundi ubuyobozi bwacu budukangurira kuba Vuga cyane. Ubuyobozi bwacu budukangurira kuba ijisho rya mugenzi wundi. Yego. Ariko byashoboka yuko byibura hagize nk'ikibazo gishobora kuba cyaba. Ikibazo kijyanye n'iki? Ihene ya Tura ntazajya ntanga amakuru byakunda. Byakunda, nimero ntabwo nazibahaye. Reka tubiganiraho. Yego. Nababwiye gusa. Kuri ya nimero twavuze haraguru. Yego. Ibyo. Komeza, komeza, nta kindi, dukomeze. Okay, tugomba kujya dutanga amakuru. Dutangira amakuru. Amakuru ariko tukareba ibitureba, ibidatureba tukareba. Oya, muri ziriya hene zo Jya ureba ibikureba, ibitakureba. Erega buriya Warangije kubaza? Byari ibintu njya sibyo? Urumva Ibyo abayobozi? ngibyo hasigaye. Reka duhe umugabo ijambo, ndumva afite amagambo menshi, sinzi ibintu bashaka Njyewe kugeraho, ibintu njya sinzi ikintu mvuga. ushaka kugeraho. Ni gute umuntu w'umugabo ajya kureba ibintu byo mu rugabo mu rugo by'umugabo wundi? Oya, ibyo Ntabwo ibyo biratandukanye. ari byo Ntabwo rugo wareba rwawe. ibikureba. Personality yawe Eh. ni iyawe. Ni ukuvuga ngo iby'amatungo byo agomba kubikurikirana. Nimba iryo tungo ryapfuye, agomba kubimenyesha goronome, goronome akabimenyesha Wenda wigiye nta umudugudu. muriro wagize muri telefone Yes, yawe. ko byabaye ikibazo. Nta kuntu urumva umuntu yajya amenya ibye, n'ihene yiwe akayimenya, akajya amenya ibyayo, yarangiza akagira yarangiza akavuga nyine, akavuga Amagambo bajya. Komeza uvuge. Mu mene yanjye ngenda nasize n'abantu n'abashumba bari kwahira. Akwiye umuntu ukanabeshya ngo afite abashumba. Ni byiza ngo nyine umuntu akamenya iby'ihene ye, akanabibwira n'abayobozi mu rwego rwiwe. Nta muntu waje Nta kindi mubaza? Erega abantu bagirana amashyari, baza no Ndashaka gufata kutubeshya. umwanzuro nkatangira nkaba amatungo yanyu. Kuvuga ngo twe tuzabikurikirana. Muransinyira ahantu ko muzifashe. Turasi ahubwo kanze gatonye ndaje banze ngira utuntu nkora, banze kanjye ngira akabazo nikemure. Tangwaho. Ugomba wandike na Nabanditseho, ndimo nabandika neza. Njyewe ntabwo mba ndi kugira ni gute umuntu badusezeranya ko twari twatwiye ihene 6, hanyuma bakaduha 2 bose. Uru rucucu umuntu nabo tirwo iyo rubonye mpagurutse ntirutekereze n'ubwonko bwarwo. Sikamamagaye umuco wawe. Ntabwo byumvikana. Oya, ihene imwe byonyine twamaze kuyinywera turayirangiza, none ngo oya. Reka naje. Mbese rero kuki ubu ngubu uhageze? Hamagara Mucoma. Wamuhamagaye, muhamagare. Ntabwo ese we ihene imwe. Halo? Mucoma aratwica. Halo, komera mwana Muco, bwakeye duhuye n'ikibazo mwana. Ko ari ihene imwe baduhaye. Suzi ko tumaze iminsi tunywera muri ako kabari, twari twakubwiye ngo tugiye kuba tunywa mbere yuko baduha ihene. Si twari twakubwiye nk'ihene 6, tugasigarana wenda nk'ebyiri mwana, bazaduhe n'umunani 16 mwana. Baratubwiye ngo baraduha ihene imwe imwe. Njyewe ubu ngubu mfite agahinda, urumva? Abayobozi bifate, urumva? Batubwire ngo bazaduha amahene, urumva? Niba hagera baduhe ihene imwe. Iki? Mume. Wabona n'ikize ko dufite ari ingegera, ni ingegera y'igisambo, iki kintu cy'igicucu cyagiye mu bintu bya politiki, uzi ko cyashyigiye no kudutanga, cyumvise tubiganira. Vuga cyane, vuga cyane, vuga cyane gake. Muco, dufite agahinda, tubabarira ureke kudutesha umutwe. Ihene ye Mucoma aratwica ni amafaranga. Wa mbesire, turabigenza gute? Turabigenza gute? Turabigenza gute? Cyangwa muzirike mukoremo ihene, tugende tuyihe Muco. Urumva? Tugende tuyihe Muco. Tugende nyine baduhe ihene tuzishyire Mucoma. Hanyuma nibaza kudusura tuzabereka iki? Ajya kutwanywa nimwe y'ikigage. None se ubwo ariko uzi nakundi dupfe kugenda turamuha izo twabonye. Umutima uri guterera mu rwayi. Ukora hano wumva. Nanjye nkora nkora. Nese uvuye hariya mu bayobozi babwiye ngo iki? Babwiye ngo Babwiye ko ugiye kuri wese. Reka ngende mbere. Kabanza nihanagure. Reka ngende mbere sha. Ariko baba turaburije. Umugore wawe se hari ubwo azi ko ufite ubu uri bufate ihene? Ntabwo ntabimubwiye. Bakunda guhaguruka turi mu nama. Bahaguruka buri kanya, urabizi ko nta n'ubu Kandi muyobozi, turi no muri sale. Izi hene mubaneke. Oya, nta kibazo. Oya, mubakurikirane. Amatungo yo twarabigishije. Wazayibaza ubuyobozi Mu bw'umudugudu. nteko y'abaturage twarabigishije, muri sale twarabigishije. Twazabibaza ubuyobozi bw'umudugudu. N'aha ngaha. Izi hene baramutse baziriye, Oya, ntabwo. twagiye kuzitanga ahantu abantu bavugana na Mucoma tukiri muri Oya, ibyo ntabwo sale. byaba mu mudugudu wanjye rwose. Byarabaye, twebwe byatubaye. Oya, ntabwo byaba pe. Ngaho reka baze tuzibahe, reka baze. Ahubwo niba banguke. Tuzibahe tuve no kwira izuba. Ya. Ndabona izuba ari ikibazo. Ni ukuvuga ngo Dore bari abagabo mutaragera hano, naje numva bari kuvuga ibintu byo kwa Mucoma. Kwa Mucoma. Mukomere. Akose kuki mukunda Nari ngarutse. Kuki mukunda guhaguruka buri kanya? Nanjye byaranyobeye byaba. Impamvu urumva reka twe tunywa n'agacupa, tuba dukeneye kunyara. Mbese Ese mwamugiye? Tubizi ko tunywa n'agacupa. Ahubwo babanza bavuye kunywa. Ese turi mu nama muvuye kunywa? Oya, twe twaje gufata amahirwe. Haguruka sha, nakundi ngo ariko uburibwe se subizi ko tuba tubufite twese mani, uburibwe reka turabusanga. Mureke twikomereze. Muri abasinzi. Mureke twikomereze. Mwazitoranyamo ngo tuze gufata amahirwe. Mureke twikomereze, ndabona ibyo Ariko abantu batanze ruswa mu kuzafata ihene. Sinyumvire nawe. Oya, aho muba mugiye kurengera, muba mugiye mu bintu byinshi. Mwumve mbabwire, ndashaka twanzure. Turangize. Nababwiye amategeko y'amatungo, nayababwiye. Uyigurisha. Mbona nayakubwiye kugurisha ihene ntabwo byemewe, umuntu agomba kubifungirwa, ntabwo byemewe. Sawa. Ihene ipfuye agomba guhamagara ubuyobozi. Ariko ashobora no kuyirya. Ngo Ifumbire, ihene igomba gutanga amafumbire. Amafumbire nibyo yabwagura nabwo. Ubundi ugahamagara goronome, goronome akabigomesha umudugudu, nawe akaza kureba ibyo bintu. Yewe, ibi akabyanga. byose dore mbishyize ku mutwe w'uyu muyobozi wanyu. Abantu bazavamo aborozi, muyobo. None, Oya, baza nk'uko bari basanzwe bakora neza, bazagumye bakore. Twe dukora imiganda, dutanga mituweli, ejo leta tuyibamo. Abana bacu bariga, nta bisambo dufite ubwo ngubwo koko. None badushinze. Ewe. Reka tugire rero. Ubwo tugiye urahamagara umwe muhereza. Urahamagara umuyobozi wanyu. Yego. Abahereza, ngiye kubahamagara lisite yawe. Ubwo hamagara umwe wa mbere n'undi. Haguruka ugende, nta kibazo. Nitura. Dura. Uwa mbere ni Naboti. Yego muyobozi. Urafata ihene. Ihene. Naboti. Ihene ndayizi iri kurira. Uwa mbere ni Naboti, yayibonye. Muyizane hano kuko hari n'ahantu muri businye, hari ahantu muri businye. Ngwino usinye sha, babe ihene yanjye. Ahantu muri businye, muze. Gatinzera we. Ariko ya telefone yindi iri? Yahise yijyana kwa Muyobo, muyobo, ya telefone nini iri? Hagarara hano umupfotora akimara kuyifata. Iyindi. Hagarara hano. Abandebere baborozi nawe bafite ibiziriko bakabafashe. Gera umufotore, hagarara hano. Ihene yanjye muyobozi wa y'Imana. Ni amafoto ye, hanyuma kurikizaho. Akurikiraho tura. Ndahaye rwose ajya kuyifa. Abagabo se bari bubone bakijije kwa Muco? Ubwo mutabaye bamukubwiye sha, wajya ugenda gake. Twagiye sha, nabo ntabwo ari ngombwa kudufotora. Yazana hano. Muhagarare aho bafotora. Ifoto y'icyamamare. Yego. Uwa kangahe? Ajya ngo turasinya. Munyakazi, muhagarare aho ngaho, ndaje mbere ko musinya. Genda uri kujya wihuta sha. Munyakazi. Ariko uno mugabo mba mbona ashobora kuba yitonda. Munyakazi ni nawe utwaye nini. Nanjye yagiye nzamuyoboza. Nibyo nagira ngo nziture, kuko ndabona abo bagabo sinzi ko izo hene bazazirambana pe. Munyakazi, Munyakazi, banguka bagufotore, nawe baze bagufotore. Akiyo shafi ntabwo mwayiduha ngo tuze kuyimushyira? Ariko wa mungani iya shafi mwayidoye tukayitahana. Tukayimushyira. Si muyo yakugurira akantu, akakugurira agafanta. Nakugenza nte? Oya, ntabwo mwe mugende muzifate neza. Tukaguha nk'agakaramu. Oya, ntabyo. Nyamara ukeneye ikaramu da. Oya, nta karamu. Mwebwe mugende muzifate neza, niyo karamu muzaba mumva. Ndabona nakugurira agafanta buriya. Oya, kuyifata neza kwanyu niyo karamu muzaba mumva. Munyakazi. Muyakaze mu mahene nziza. Ariko muhaye kinini. Mu mahene nziza kabisa, ihene nzayikuraho icyoro. Ihene ni nziza. Hagarara hariya nawe bagufotore. Fotozeje umwana. Yego, hanyuma muhagarare neza mwese, nibyo. Ihene yanjye yaje hanyuma ayo muyobo kondisiyo imwe. Mureze, muze musinye, muze musinye mugende. Tugende. Yego, ngiye kuzakora raporo z'abaturanyi muturanye, uhereza runaka, uhereza runaka, uhereza. Wahene uri icyoro. Oya, muze hano mubanze mushyire hasi, muri aho mpamvu zizitse, muze musinye. Ko se zene ko mbona bazitwaye nk'imbago? Ase watu. Oya. Ibyo birakureba. Ihene yanjye bampaye abayobozi bashaka Ujyana n'imbagwa. Ihene imbagwa. Izi ni izo korora. Muze musinye uwa mbere. Izi Dore ni izo wowe korora. uyanditse hano, sinya. Reka nsinye. Sinya, sinya hano. Wahene, maze uzambabarire ubyarire bane. Ndometse njyewe. Wowe ko Mubi itaye. cyane, reka nita. Tuzaza kubasura, tuzaza kubasura. Ihene jyana ihene yawe iya. Yawe, sinya hano. Ihene yanjye. Muta, sinya hano. Okay. Muzazorore neza. Yego bayobozi. Tuzaza kubasura. Muyobo, ngwino ube wicaye hano Ariko tuvugane. mwana mwibuke telefone yawe. Yewe sha, ka kaziriko akira. Kabahereza. Kano ni akantu ni akihene hano. Ubundi buriya kuva tubahaye amatungo, nanjye noneho ndaryama nsinzira. Ubundi uyakurikirane muriya mu mudugudu wawe, bariya babiri basohokaga tuzabasura, ariko Bagezeho impungenge. tuzabasura bariya, tuzabasura, ntugire ikibazo. Ariko nawe nko mu mudugudu. Ariko ntacyo kuba umuntu afite amafoto yabo. Tuzakomeza Oya, ibyo by'amafoto ntibyatuma batayarya kandi ngo ahere Ya. ngo zihere, kandi tushaka ko abantu bororoka. Ubakurikirane ahubwo mu mudugudu. Ihene zororoka. Ubakurikirane muri koperative, turebe yuko abantu bazamuka bakikura mu bukene. Ndumva ari ibyo. Ndumva. Twahaguruka tugataha. Ya. Kandi murakoze cyane. Murakoze nawe.